Yesu ashimwe bene data, nejejwe no kongera kubona umwanya wo kuganira namwe ku ijambo ry'Imana. Ndagira ngo uyu munsi mvuge ku buryo dukura mu mwuka twifashishije amagambo ya Yesu yavuze muri Yohana igice cya 4 umurongo wa 14. Aravuga ngo ari kunywa amazi nzamuha azagira inyota rwose iteka ryose, ahubwo amazi nzamuha azamuhindukira mu isoko y'amazi adudubiza kugeza mu bugingo buhoraho. Ndashaka kuvuga ko uburyo dukura mu mwuka ari nk'uburyo isoko y'amazi iremwa. Mu buryo buri geographique, isoko inyura mu byiciro bitatu kugira ngo ibeho. Ubwa mbere amazi acengera mu butaka imbere, hanyuma y'amazi akagwira agasomya ubutaka akirundanya akarema isoko. Amazi y'isoko akaba menshi agatangira gushaka inzira mu butaka agasohoka. Nibwo atangira rero kugirira abandi akamaro. Hari ugucengera kw'amazi, hari ukwirundanya, noneho hari no gusohoka kw'amazi isoko ikagaragara. Mu mwuka naho bisa bityo. Bibiliya yavuze ko umuntu agomba kunywa amazi yanyoye akamumara inyota. Ku giti cye agomba kubanza agashira inyota. Inyota nimara gushira bihagije, amazi azahinduka isoko idudubiza. Imana itugwishiriza imvura y'ijambo ryayo, imvura y'ubutumwa bwiza butanzwe mu buryo butandukanye. Kwakira ubutumwa bwiza, gusenga, gufatanya n'abandi mu itorero, ni ukunywa, ni ugucengeza amazi muri twe. Ibyo rero bigenda bikuraho inyota y'ibiba muri kamere yacu: ubwoba, isoni, amaganya, agahinda, kurira, umutima ushavuye, intimba, intege nke, gushidikanya, irari n'ibindi, nk'iyo umusamariyakazi yari afite. Inzika, urwango, ibyo byose ni ibiba mu mutima y'amazi aza gukuramo. Iyi nyota akenshi abantu ntibayimenya. Mu mubiri umuntu amenya ko afite inyota agashaka amazi. Mu mwuka umuntu akaba impumyi. Ibi byose bikaba muri we ntamenye ko hari icyo akeneye, afite inyota. Ariko burya icyuho cyose wumva muri wowe ni inyota, kandi kunywa amazi niyo nzira. Amazi yo mu isi ntiyayimara keretse ayo Kristo yavuze. Kristo we wenyine mu buryo bw'ijambo no kumwambaza niwe ushobora kumara bene iyo nyota y'imbere muri kamere y'umuntu. Iyo umaze gushira inyota rero, amazi arakomeza akirundanya, noneho agahinduka isoko ikadudubiza kugira ngo n'abandi bashire inyota. Amazi azadudubiza ava muri wowe zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka n'amashimwe n'ubuhamya n'ubutumwa n'imbuto z'umwuka. Ibyo nibyo bizatuma n'abandi bahabwa ubugingo. Nibyo bizatuma imitima yari imeze nk'ubutayu ihembuka. Nibyo bizatuma Data wo mu ijuru ahabwa icyubahiro, nk'uko muri Yohana 15 habivuga ngo icyo nicyo kizubahisha Data, nuko muba abigishwa banjye mukera imbuto nyinshi. Uwo ni wo mugambi w'Imana. Imana yubaka itorero ryayo, umuryango wayo, mu buryo bw'ubwororoke bw'umuryango. Abavutse bagenda babyara abandi. Ukwiriye kugira iryo yerekwa, ukwiye kugira iyo gahunda y'Imana muri wowe. Ishaka ko wowe wagize uwo utanga ku isoko biturutse ku bandi, nawe unywa ukuzuza, maze nawe hakazakuvamo isoko ivomerera abari inyuma yawe. Winyurwa n'ibitonyanga, shaka kuzuzwa kugeza isoko itobotse. Hari byinshi rero isoko irwana nabyo bigomba kuvaho. Uko kugenda kuvaho kwabyo nibyo dushushanya no gukura mu mwuka. Bimwe twavuze haruguru twise inyota, ni kushe z'ubutaka bw'ubuzima bwawe amazi agomba gutobora ngo asohoke. Bya bindi by'ubwoba, by'ishyari, by'isoni, byo gushidikanya. Ntuzafasha undi kwihangana nawe utihangana. Ntuzahumuriza ubabaye nawe ubabaye. Ntuzafasha undi kubabarira nawe ubitse inzika. Impamvu itorero ridakura byihuse
ni uko ribura abahembura abandi, ahubwo rikagira benshi bongera kushe ku yindi, bikabuza amazi kwinjira no gusohoka. Imana irashaka ko tunywa. Iyo turi ahari amagambo y'Imana tuba turi aho kunywera. Niko ubwo Yesaya yahamagaraga ngo ufite inzara n'inyota azanywe, yahise agereka aravuga ngo mutege amatwi muze aho ndi munyumve mubone kubaho. Iyo dusoma Bibiliya n'ibindi bitabo bya Gikristo, iyo twumva ibibwirizwa, iyo tubaza ibibazo nka Nikodemu, iyo twambaza Imana mu gusenga, tuba turi kunywa. Umusamariya yabwiye Yesu ngo ko nta kivomesho. Ntiyari azi ko amagambo ya Yesu bari kuvugana ubwayo ari amazi. Kumbi burya kuba yari ari kuvugana nawe byonyine yari ari kunywa. Hanyuma ahishuriwe ko ari Mesiya, isoko iba iruzuye iratoboka, itangira kududubiza. Yibagirwa amazi y'iriba, ajya guhamagara mu mudugudu ngo abandi baze nabo badahomba kuri iyo mpemburo ahuye nayo. Impamvu tugira ubutayu ni uko tutanywa. Yesu yaravuze ngo ari kunywa amazi nzamuha. Indirimbo ya 31 mu Gakiza iravuga ngo umuntu wese uzanywa ayo mazi nta kurobanura. Ingano y'amazi ari muri wowe ingana n'urugero unywaho amazi. Ufata amaritiro angahe y'amazi buri munsi mu cyumweru? Urahombera Imana niba utanywa. Ijambo nyamukuru muri ubu butumwa ni ukunywa. Ari kunywa amazi nzamuha. Amazi arahari, Yesu yarayatanze. Ikibazo cyacu ntabwo tunywa. Nimuze mugure munywe, nimutege amatwi muze aho ndi munyumve, niko kunywa. Ikibazo si Yesu, ibyo agomba gukora yarabikoze. Amazi yarayatanze. Dukeneye kunywa rero. Nuko rero gukura mu mwuka gushushanywa n'uko kwirema kw'isoko Yesu yavuze. Iyi soko yavugaga, mwibuke ko aho yavuze ngo unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye, ngo yavugaga ku mwuka wera. Ubundi mu magambo y'Imana harimo mwuka wera. Uko tugenda dusabana n'ijambo ry'Imana, niko rigenda rikuraho za kushe, hanyuma mu gihe gikwiriye tukaba rwose isoko idudubiza muri twebwe. Muri twe hasohokamo iby'Imana gusa, muri twe hasohokamo amagambo y'Imana, ari byo byuzuye ibitekerezo byacu. Uko rero umuntu agenda yuzura iby'Imana, niko ubuzima bwe buba buri gukura mu mwuka. Niko kandi uko umuntu bya bindi bya kamere n'isekushe ibuza amazi gusohoka bigenda bishiramo, niko umuntu aba ari gukura mu mwuka. Imana ikugirire neza. Ndagusaba kugira ngo ujye uhora ku isoko. Aho nta handi ni ku magambo y'Imana, aho nta handi ni mu bihe byo gusenga, aho nta handi ni mu bihe by'ubusabane n'abandi bana b'Imana. Nubigenza gutyo, kushe zizavaho, maze amazi acengere. Namara gucengera yongera asohoka dudubize, ujye guhembura n'abandi nabo bafite inyota. Umuntu wese ufite inyota asange Kristo, aze ku mazi kuko ni ubuntu. Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu. Amen.